Amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza. Mwari muri aho? Twari turi aho. Ariko muri iyi minsi ugiye hehe? Mu gihe cyane ntabwo mugiye mu bintu bikaze. Sha, birakaze, birakaze. Ahubwo mujya mumenya mukagenda mukabyihugikana, ntimuturabure natwe ngo mutubwire uko gahunda zimeze. Ntabwo byihugikana. Oya, warabyihugikanye. Oya, ntabwo Oya. nabyihugikanye. Sha, warabyihugikanye, njye umbwira. Wapi ye. Ubu nta kintu wavumbuye? Aha ntacyo nyine, kimbwira ikintu uzi ko wanavumbuye. Ikintu kijyanye na cash, urumva si ikintu nakubwira. Na cash amashaza narazivumbuye, nabuze aho nzishyira. Uravugisha ukuri? Ukuri, naragiye. Umva, nari narize, umva, narize, naraminuje, urabizi ko niganye n'umukobwa wawe. Ndabizi. Ndiga ho, nuko rero nshaka akazi ndakabura. Abakobwa bagenzi banjye batari kureka tukubaze, ni gute umukobwa nkawe wize ukaminuza, masters ukarangiza, ni gute ubura akazi? Cyane. Ariko ntabwo bibaho. Cyane. N'ubwiza Kuri na ufite, mwiza. ubura akazi ute? Ngo sha. Mwiza se gute? Nawe urakabya. Nzataha n'akagwa, mba mbona umugore nta n'icyo amaze. Reka banze ntagapfundure. Ariko umugore uruta inzoga abaho, nta mugore uruta inzoga, ariko nta kibaho. Gushaka n'ibyanga nzashaka icupa, n'ubundi icupa n'amacyorabuhoro. Ariko icyo ave kabura icyago, kabura icyaha. Ndagukumbuye, buri munsi ndagukumbuye. Noneho rero ndakubita no mu kirere uti ishiraniro. Ishiraniro. Afite amafaranga, mba nyegeramo nkavuga ati kabisa mba. None kuki wabyihugikanye kandi uzi ko wiganye n'umukobwa wanjye? Yego, ko mana. Nyine ubwo urabizi nyine kubera akazi kenshi no kutabona umwanya nawe ubuze aho ngaho, nyine umbabarire yuko nabuze umwanya. Gusa nyine nyongera gukenera undi mukozi, nzakubwira nyine umubwire nawe zaza, urabizi ko Oya. twiganye. Sha, rwose ahubwo byihutishe. Ubuse ntabwo wamenya aho bihera n'aho bitangirira? Byihutishe kuko waba urimo uturira mu mibare. Aha, cyane. nyine. Nkawe uzi aho waciye. Aha wanaciye ko hakomeye badi, aha nta makuru ufite. Ah, mudugudu. Bimeze bimeze byawe gute? Harya bakwita bonso sha? Babanyita bonse, ariko Makuru. nari nkuhitanye niyo yayo. Ariko se buriya mwagiye mugira discipline, kuki mutamenya n'abayobozi banyu? Ariko sha. Namwe muri abazo, mujye mwiba nk'iyo ugiye Oya, hano urabizi oya. nkorera hari uragiye uranyweye uriturije nta mafaranga Ariko ufite. nibura Ese ubu ugira ngo nibura bigende gute? sibyo, hari ukuntu uferinga umuntu umuyobozi wawe ukabibwira nka bari abantu baba Basi ibyo badasobanukiwe. tubyihorere. Araduha Ariko mu cyaro rero hari ahantu kabisa. sha, kuba waravuye hariya usigaye umeze neza niyo yayo sinzi. Hariya ubundi iyo ugiye ku buyobozi uba ugiye ku buyobozi nyine, uba ugiye kuyobora. Rahira, rahira. Ni itandukaniro ugomba Rahira. kugirana n'abo uyoboye. Urumva? Ubu nta kantu ujya ufata mu baturage. Wa mwana, ibyo ujya ubyihorera. Bituma Ubyihorera. ukwaha kabisa inda. Uramenya utazanteza abantu se. Amabuno. Ibyo ntaho, icyo kiganiro ubundi wagombye kugikatinga ukacyihorera, kuko ikiganiro kijyanye n'ako niyo gahunda ni uko ugendera kure. Nabibonye. Ahubwo Ariko nimba rero, wowe hari ukuntu ndashaka kuzakugurira oya, nk'akantu ntabwo wancika kugira ngo hari mudugudu. ahantu ngenda mbona Ntabwo ukuntu nza wancika. kuhanywera. Buriya hari ahantu hari hanejeje, ndashaka kuzajya nza kuhanywera ngenda gitifu. Ariko nyine- ariko none ugacisha makeya. Gucisha make Urabona ko maze ntabwo- gusirimuka nyine. Ndabizi amafaranga usigaye kamaze uyafite, ariko ntabwo wacika nonaha mudugudu. Nonaha. Ese ubu nta kantu wangura? Reba ukuntu usigaye umeze ariko. None aha rero amafaranga mfite hari gahunda ngiyemo, sibyo? Ahubwo reka turebe dimanche nzahita nza nkugure n'akantu, unywe akantu unasomeze n'akabroshete sikweri. Okay, sawa, ndagutegereje. Sawa. Ubwo Ariko dimanche. wa mugenzi wawe uzamubwira uti ntukongere kumufata kuriya sha. Shako cya mudugudu rero sha, iriya ruswa nitazagikora urandebera inda kimaze kuzana n'amabono. Sha, umva, bizagukoraho tu, icyo nzi cyo, ariko akantu kanjye ntabwo uzancika dimanche. Ariko ibintu bisigaye binyobeye kabisa, abantu basigaye aho bambona hose bankekakeka ngo maze kubyibuha. Ba mudugudu nta kintu tubona, ntabwo baduhemba, nta mushahara dupangiye. Kubera nta mushahara, iyo ufite ubwenge uba ugomba gushaka ukuntu nawe ugomba kubaho. Niyo mpamvu ka ruswa ngomba kukarya, nkakarya n'abana banjye bakabaho. Urumva rero uko byagenda kose nta n'urubanza bincira. Nzafata ako nshoboye, sinzarenza urugero. Siko bimeze. Kabudesi, kabudesiya, fashe ikoti natsitara ku rukweto. Akira, fashe ikoti natsitara ku rukweto. Kabudesiya, nushaka ureke kunyitaba. Ubundi se wanyitabaga ngo mbe usibye kuntera umwaka? Nzakunywa byeri we, n'abatakunywa numva barira. Nzakunywa. Uri keza sana cyane. Uri keza koko. Kabudesiya, nushaka kunyita cyangwa ubira, mfite umugore mukuru. Uri shushu be, ubu ni shushu a. Ndagukunda koko. Reka nzigame n'aka nijoro, nshobora kuza gukanguka nkagakenera. Rero reka nkubwire, twaganira igihe kirekire, byibuze menye n'ibyo wari ubugiyemo. Ubwo ni ukuvuga ngo genda umfashe ubingiremo uriya mwana wanjye, ndebe ko nanjye yava mu rugo. Nanjye rwose reka ngenera, yambwiye ko turi buze guhura, akangenda. Ubwo nzakubwira ave muri urwo rugo da ase Uhura neza. Uhura nande? Ni bosi wanjye yewe. Yego ko mana, ngaho genda mukoho. Yego da, sawa. Koko mbona abakobwa bakomeje kunyibasira, nzabigenze ubu se nzave mu gipadiri? Ariko se ko numva umurimo wawe nkukunze mana, numva nkukunze cyane, ubu nzabireke? Dore kibera inkuri hariya we, kibera inkuri hariya we, none harandembeje mana, nkora iki? Mana, ndakwinginze, nje muri ubu butayu, nje gusaba Mana ibisubizo bibiri, kandi ndabizi yuko uri Imana ikomeye ukora ibitangaza. Umbabarire, ndakwinginze, nje kugusaba umugabo. Uriya si wa mupadirira? Wasanga unkoriye ibitangaza. Mana, wamugiriye neza. Padi, uraho neza padi? Yesu nashimwe. Ariko noneho ndabona sinzi ibanga musigaye mufite karitsiye. Banga se ry'ibyo? Ko neza neza murakeye, karitsiye y'iwacu ndabona isigaye imeze fresh kabisa. Afisha nta mani. Ubundi si ibi bintu nk'ibi ngibi mubikora kugira ngo mube muteye neza? Ah, nose twajya gute? Bari amasomo aba yakaje ari danger. Ni ukwifunga nyine kugira ngo umuntu abone uko aca mu muhanda, naho ubundi. Reka reka. Ah, kigenda kabisa. Sha, ariko mwikwirukanka, mugende gake tugende tunaganira. Ni ukuri rega, ntabwo nari mbakumbuye tu. Ari udukumbuye. Nari mbakumbuye. Nari mbakumbuye. Ariko nanjye naje hano mu butayu, naje gusenga, none duhuriye hano. Mana we, padi, basi se uranyumva? Urampa akanya tuvugane padi? Burya ntago nari nigeze ntegura gukorana ishengesho nawe, numvaga nashakaga gusaba Yezu na Mariya njyenyine, Uri kuko kumva nari Imana nateguye yuko ari yiduhurije hano njyewe twese duhurije aha. Padi, ihangane rwose unyumve padi, ndakwinginze, ndagusabye, basi umpa akanya tuvugane padi, sibyo padi? Okay, Urabyemera noneho padi? rero, reka nze nkwereke. Mpa akanya rwose tuvugane. Ihangane, umpe umwanya mutoya mbaze Yezu na Mariya, nibabinyemerera Ako padi, nizere yuko ndibuze barabikwemerera kukubwira, kuko tube twese twahuriye twakomeza hano mu imishengesho. butayu. Mana, nizere yuko uri bubikore. Burya reka mbanze mbaze Yezu na Mariya. Arabyemera. Ndaza kukubwira ninumva Arabyemera. birakunda. Arabyemera, arabyemera padi, arabyemera. Ndabizi yuko iri bukore ibitangaza, twese twahuriye hano mu butayu. Sawa, nta kibazo. Imana Reka ikora mbanze mbaze ibikomeye. Yezu na Mariya, Nta igisubizo kibazo, Padiri. barampa Nizere nicyo yuko uri ndi bumpe bukore. igisubizo cyiza padi. Musigaye mufite amafaranga ngo namwe mwarakize. Hari umunyeshuri ugira amafaranga? Hari umunyeshuri ugira amafaranga? Reka reka. Aya Nahise ni agatwiko gusa. Nahise, ariko yarasoje kwiga, ntabwo akiga. Ameze neza, uramubona. Ubushomeri gusa, nubwo ubona twifuza, nta gafaranga, nta. Cyakoze ugize amahirwe nyine bakakubita amafaranga yenda y'imyenda, uragenda ugatwika ukagira ngo wenda Reka mbatere story rero. Njye ubu ngubu noneho Ntureba se, ariko amasigaye akeye. Ubu najyaga musanga ari gusutana ibipangu. Wahora n'iki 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 n'iki, umva noneho njye nkubwire ubu noneho, ariko mana, njyewe reba igishike cyanjye cyane. Ese si ureba? Ariko ndawusa kabisa. Nibyo gusa nezerega, ubizi se ni bwa Shiraniro, reka kwambara nkubwire neza, ariko se muzamfashe, muzamfashe, nimuceceke. Ubu wakwifunga gutya nta kintu uhagaze. Nimuceceke, keretse unguyeho geto. Nimuceceke gato mumfashe. Noneho ubu se nkawe mu kirere tuzi na hamwe mudugudu wa Shiraniro, wamfashije njyewe na kana ese byibuze nyine twaje ngo mwe. Mbese nawe? Ariko umva se, njyewe ikintu nshaka Aya nahise yarashoje na bro wanjye ameze neza. Cyanjye ntikizabyumve. Ariko se mama, ko mbona ibigeragezo bikomeje kwiyongera, uriya we noneho koko aturutse hari kibera inkuri hariya, none haje n'undi, uriya waturutse he koko? Yezu na Mariya rwose bamitiremo igisubizo cy'ibyo nakora, kuko nimwe mfite, ndi mu maboko yanyu kandi ndacyakunze umurimo wawe. Mana, nizere yuko padiri anzanira igisubizo cyiza. Mana, uri Imana ikomeye, nizere ko uri bubikore. Mana, ndagushimye kandi nizeye ko uri bubikore. Mana, ndabizi ko uri bubikore. Umva, ndabyishimiye. Mana we, nizeye ko anzanira igisubizo cyiza, arakinzanira rwose. Padi, nizere yuko unzanira igisubizo cyiza. Rero Yezu na Mariya ntibifuje ko dukorana ishengesho uyu munsi, ariko nibura mu cyumweru gitaha bazaza, nibura tukarikorana. Ariko se tukareba pa yuko yabyemera. Ariko se padi, ko nari naje hano nsaba Imana ngo ime umugabo, kandi yuko mbizi yuko Imana isubiza koko. Padi, uri umugabo wanjye rwose. Padi, uri umugabo wanjye, ndabizi. Humura rwose, umva, ntugire ikibazo wowe, Imana izagusubiza ku cyumweru, ndabizi Yezu na Mariya azabikora. Ntiwumva padi, ntiwumva? Ego, ni ukuri kw'Imana padi, ndabyishimiye. Wareba, Padi, ngaho ugira ndabyishimiye. ibihe byiza. Urakoze padi, kandi uri umugabo wanjye. Reka, utangiye kuba umugabo, utangiye kuba umugabo ahubwo. Kubigira ibanga, sinzongera kuzerera. Wumva se ugiye none utangiye kuba umugabo none hagiye. Kuko turi abanyeshuri, mwana, umuntu afite agafungo wenda ngo hari n'ikintu yamara akavuga ngo tuzapange. Uyu nguyu ngiye kumuha akazi mu minsi mike, muraza kubona ahubwo uyu nguyu rwose mu minsi mikeya. Nakujyana Dar es Salaam asari guma gutya. Ntabwo nshaka ko uzongera ahubwo no gusubira muri cya gikundi najyaga nkubonamo wapfuye, ibitari byakwishe. Dore uzi ko dore ukuntu usigaye Dore Asigaye narananutse. Noneho wenda yaraguze. Keretse atari sarigoma niyizi iyo nguyu. Umva se. Abikwemereye none, ariko mu kanya usubire hamwe mwireke. None rero sasa reka mbereke ikintu ngiye kubakorera, sibyo? Wakintu. Harya uri hafi gusoza? Iki ni icyo ugiye. Wiga mu wa kangahe? Icyuki mani. Nice. Kizajya kingira wode. Mwese mugiye gusoza. Namwe maze. Umva rero, mwebweho mwarasoje, kuko ndababona karitsiye, ntabwo mbizi niba mwarayasoje, ariko noneho ndagira ngo noneho kuko ndi kubona murakeye kabisa, ngomba no kubaremera noneho nkabashyira mu mirimo, ubundi mukaka mukaryoha. Umva rero ikintu ngiye kubakorera, ngiye kubinjiza muri kampani yanjye, ubundi ewa mere neza. Mutinze gusoza. Ari neza. Abatanze tubaye abasirimu rwose. Ubundi rero ewana, ndabizi neza ko byibuze mu gihe gito cyane wowe ugomba aya nari ngiye kubaha inshingano none aha ngaha. Ariko Ni iz'akazi se? Ni iz'akazi. Wakubwiye se niba ari Iz'akazi gusa, njye icyo nzi ni uko. Ndashomereye Byose cyane. igiye kubishyira ku murongo. Ibibazo by'ishuri ashatse yarivamo. Ndashomereye nabishimukamo. Mu kazi kanjye rero utanyereka impamyabushobozi ntabwo naguha akazi. Ahubwo njye nyine ngereka mbacike niko inkuru zawe. Bananyereka nigire muri etide. Mwese umunsi mwiza. Ewana, sawa kabisa. Ariko Uburara ntabwo bwari bwakuvamo ndabibona. Oya, twaganiriye akantu numvise ni ak'akazi gusa nta kindi. Sawa, reka mbacike ubwo nyine ibindi. Sawa. Ariko burya se kuba umpunga Reka kumva nkubwire sinakweba ntabizozwe. Basi mpobera rimwe gusa numva. Rimwe ryonyine. Rimwe sha. None se ubundi kuriya yagiye ukaba usigaye ukora iki? Oya, njyewe mfite icyo usigaranye. Oya. Waba ufite icyo ajyanye, reka njye nkomeze.